Umunsi turi ku cyumweru tariki 26 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024, tuba twinjiye muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka tutatwerekeza mu karere k'ibiyaga bigari, aho dukomeje gukurikirana ziriya ntambara zirimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Nk'uko mubizi, radio umwe yakomeje kugenda ibakorera ubusesenguzi ku bijyanye n'iriya ntambara kuva yatangira. Nk'uko rero twagiye tubibagezaho, mu by'ukuri murimo murabona ko uko intambara twagiye tuyisobanura cyangwa tubereka uburyo uko izagenda, niko birimo kugenda ijana ku ijana. Aba twabanye mwe no myaka ibiri ishize yose, murabizi neza ko ino ntambara nababwiye ko umuntu bita Faci ajya kubwira Kagame ati mon frere, gutera Congo kw'iki gihe noneho ni ukwiyahura. Ntawe ugeze abeshya. Uyu munsi wa none umuntu bita Baraka Muganga, chef d'état major, bari abajenerali bose barimo baribaza bati FARDC ivuye he ku bundi bari basinziriye? Wazalendo turimo turwana nabo bariya Amavubi bimeze gute? Mu by'ukuri rero byose bajya gutegura ziriya ntambara, murabizi neza ko abanje kuza ikintu cy'umubiri, aho uriya muhungu wa Museveni Muhoozi yatangije kuzana ibintu bya propaganda ngo operasiyo Rudahigwa i Kigali nabo rwose bakatangira gukanga muri Kongo cyane, kugeza n'ubwo uriya muyobozi wawe ni Buterezi nawe yaje kuvuga ngo RDF 2023 irakomeye cyane ngo ntawayijya imbere. Ariko nkuko nakomeje kugenda mbabwira nti izi ntambara ngiye ko nzibona FARDC ubu nimwe zirwana, barwana defensive niko bagomba kuzirwana, kubera ko njyewe nari narakurikiranye ziriya ntambara zose uko zagiye zigenda n'iza mbere. Kagame yarafatiranye mu bita Faci, nta gisirikare afite, ikinjari kikirimo igikoreshwa na Kabarebe cyangwa kigikoreshwa na bariya ba Kabila. Benshi abasirikare benshi bagiye binjiramo muri za mixage bajyaga brassage na mixage bajyaga bakora, ari nabyo bashaka kuri 2023 Faci akabangira. Ibi byose rero twakomeje kujya tubabwira uburyo intambara zizagenda. Ngo wigumya kurwana defensive nibyo babafatana zabonaga na hariya baramanuka za rucuruzayo hose, ariko FARDC mu buryo bizi gisirikare bizi gisirikare, kandi iyo udefanda byanze bikunze buriya hari ibintu bagomba gukurikiza. Kuko niba mwibuka neza intambara zigitangira zabonaga nababwiraga nti mwitekereza ko Kongo biriya yakoze ari ugutsindwa. Kagame na RDF bashatse gukururira FARDC mu ntambara yihuse batiteguye, bafite ibyitso byinshi mu gisirikare byinshi byari bikirimo, nuko nyuma yaho baje gufata uwo bita yave byo murabyibuka jenerali yaka agomba kuba hagumuma batarwanya, nicyo cyizeho na Kigali ifite uyu munsi wa nkuko nkoze mbabwira nti izi ntambara zirakomeye cyane. Uko mbabwira nti umuntu bita Faci ubundi yafashe bariya barebere bose iriya mitwe yose akayishyira hamwe ubundi ikamufasha urugamba kugira ngo yumva radiyo umwe, nabonye ko nta byumweru bibiri byashize batangiye kubifashisha. Ariko ibyo no mukaba mubona ko noneho ibintu byahinduye isura ya FARDC, noneho babazalendo bose noneho bagarutse muri offensive b'abasirikare ba Paul Kagame. Uretse Imana yonyine, exit yabo sindimo kuyibona, kuko Faci yabatumirijeho na score 37, 35 sikuye 27 na 35, izo nazo zigiye kugera mu karere k'imirwano mu bita Felix na guverinoma yiwe badebrokoye izindi miliyoni 700 z'idolari mu Burusiya kugira ngo bazane sikuye 27 na sikuye 35. Izo zose kandi zikaba ziri mu karere k'imirwano, zigomba kugera mu karere k'imirwano vuba. Zari ku butere za panshi nazo zaguzwe muri Amerika, nazo ziri standby mu karere k'imirwano. Ariko noneho banyarwanda nyarwandakazi bita muri rubaya hahandi bavuga ngo aho imbwa yaririye ntikubitirwa, muri rubaya haragoswe, wazalendo urimo wakora ama operasiyo ateye ubwoba. Munsi wo ku wa gatandatu ejo hashize hakaba rwose hara wa operasiyo ikomeye cyane, aho bahafatira imbunda zikomeye cyane muri rubaya kuri side bazendo bari bateyeho, bakafatira imbunda zigera kuri 50 bakahica abasirikare 50 bangahe
bakahafatira amateka 17 harimo mu majoro, harimo no mu Etuna, bo muri RDF. Ibi byose ukabona ko ari ku rugamba rumwe gusa rwa Rubaya, ariko hari n'izindi ngamba zirimo kuba kuri kote za Mushaki, ndetse wagaruka cyane cyane muri iriya kote nyine ya Rutshuru ya za Ruindi hariya, naho ibintu ntabwo byoroshye. Kanyabayonga bavuga ngo bayifashe bagize gute, ariko ibi byose turimo tugenda tubona ko RDF irimo kwibaza iti iyi ni ya FARDC twari tuzi, cyangwa ni abandi bamisiyoneri baje? Iyi ni wa bazalendo twarwanaga nabo, cyangwa ni abandi bazalendo bajyaga bakubitaho ibikoresho bikabashirana bakawithdrawing? Ubu rero bahagaze bwo mu bafite byose bameje, nyuma yamenya no gukoresha za drone CH4, bazarenda bateye ubwoba. Ibi byose byo turimo kubamya tubabwira tuti umuntu bita Paul Kagame yasuze sitimye ingabo za Congo, ariko akibagira gukora umugani kinyarwanda uvuga ngo Kagame yibagiwe gukora umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo sunika umugabo cyane bwacya ukamumara ubwoba, kandi usunika umugabo ukamugeza kuri Nyantarengwa kuri rwa rukuta akakugarukana. Nibyo murimo mubona, kandi ibi byose twakomeje kugenda tubibabwira uko bizagenda. Akomeje bita Paul Kagame ajya mu nteko ati Kongo ni umurambo, ati mwa banyarwanda mwe abana banyu mwakora umuti baravuguta umuti w'ikinyarwanda muri Kongo, none umuti bavugutaga barimo baraba ifumbire y'amashyamba ya Kongo. Iyi misozi yo muri Kongo yuzuyemo abana ba Rwanda, cyane cyane ko turimo kubona ko muri FARDC harimo amayuniti yaba snipers ba mudarusha benshi cyane, barimo kugenda bakoramo RDF M23, kuko akenshi na kenshi bagenda bategwa za ambushi kandi zikomeye, zigenda zihitana bamwe mu basirikare bakuru, ndetse bakakorana za ambushi zigenda zitwika amwe mu majipu cyangwa mu modoka abatwaye bari abasirikare bakuru. Ibi byose bikaba ari intambara batigeze batekereza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ahangaha niho nababwira ngo narababwiye ngo Kongo izaba Vietnam n'Abanyamerika. Kagame yateye hariya yibwira ko ari ya Kongo ya kera urumbi. None urabona ikintu bita umuzarendo udahembwa, niwe ubujije Kagame umugati. Muzarendo ni ubujije Kagame kugera muri Rubaya ngo atangire kudiringana ba brigete muri za apo biriya bikompanyi byose, nk'uko buri munsi nkunda kubabwira ngo Kagame ni umukozi wa imperialiste, akaba umukozi w'ibi company bya mid corporation companies. Ibi byose ntabwo nibeshye. Onye ko na Kongo yatangiye gutanga ikirego kuri za Apple n'iki byose. Iriya ni uburyo ni guerre economique itangiye. Mwabonye ko ejo bundi umuntu bita Faci yavuganye na perezida wa Polonye. Ibi byose bikwereka ko umuntu bita Faci agomba kuzafungira robine umuntu bita Paul Kagame kuri front zose, haba ku rugamba, haba kuri ku rugamba rwa diplomasi, haba ku rugamba economique, ndetse no ku rugamba mediatique. Aho usona ko Kongo igenda ihatera amajanja rwose, ntaho umuntu bita porogaramu azabacikira. Ibyo byose kumwe tubona ko ari intambara zikomeye cyane, nk'uko tubabwira tuti mujye mwumva porogaramu abwira ngo intambara ngo abatutsi ngo muri Kongo ngo bavutuka nabi ngo bagira gute, migre ko ari nabo bicanye ahubwo bajya kwica abantu. Erega buriya na ziriya ntambara zo muri Kongo zimaze guhitana miliyoni 10 na zingahe? Hari abazazibazwa, reba za Kishishe, reba za Mpunga, byose baba bakora. Ariko RDF ikaba bigaragara ko igihe cyo kwishyura kigiye kugera, kandi bari abana ba rubanda bagumye bapfira hari. Njye njya nibaza izi ntambara ntizirangira, ababyeyi bakabona ko abana babo batagarutse, tu tuvuga ibihumbi by'abana. Izi ntambara zimara imyaka 2, aka abana amaze kugwamo turavuga ibihumbi. Kongo iri mu kirere, Kongo iri ifite imbunda z'isofisitike, harimo abafite ubwoba ngo buriya ngo ubwo Mubaraka agiye muri Uganda kubonana na Muhoozi ngo we bagiye gufatanya, ntabwo Uganda ishobora gutinyuka kuzaza kurwana muri Congo na Kenya na Tanzania cyangwa na South Africa. Uganda nzi ko itatinyuka Tanzania, irabizi neza kubera nayo iri fragile. Ibyo kuyakora mu barabwo ba Kigali bamanitse agati bicaye, none kukamanura bagomba guhaguruka mu biro hariya rwose muri hedikota za RDF. Barimo baribaza niba bazalendo babaye amashitani uko bari hose, bazalendo babaye benshi bidubuye bitripuye, RDF irakubitira mu musozi runaka igasanga bazalendo barahuzuye, yakubitira hepfo igasanga FARDC na FARDC niyo yamenye abasirikare benshi cyane bashoboka, ku buryo bari abahungu ba RDF gusa. Ugumye Musabire
bariya ababyeyi babyaye mugumye musabire bariya abadamu barimo gupfusha abagabo babo mu ntambara za Paul Kagame n'aba imperialiste kugira ngo bigire rubaya mu y'agaciro ubundi izi za Apple zigumye zikorere za computer na ordinateur n'ibindi byose byose ikaba bigaragara ko mu by'ukuri yari izi ntambara mu twose tugenda tubereka ko umuntu bita Paul Kagame yagize Imana afata igihugu ubundi akomezamo bwa bu mafia bwiwe yabagamo mu Kampala kandi uko urebye FPR barayibohoje agatsiko kayoboye FPR ni agatsiko kahoze muri mafia nk'ibi bakora nyine mafia babagamo mu Kampala n'ubundi bagize Imana abona ubutegetsi ako gatsiko gahita gafuka kabohoza n'iyo FPR abantu barimo batekereje kabashyira ku ruhande n'iki byose urumva nawe ifashe ubutegetsi kabohoza mafia uko bigenda ibyo byose kandi byo tuba tubabwira ngo nyine bayone akazi ibi ni ibintu bikomeye cyane intambara zakomeye intambara z'abakomeranye ahantu hose haragoswe ahantu bita Rubaya haragoswe aka kanya umuhanda ujya za Minova wabohojwe kuva mu Mushaki ujya Kicanga aho ngaho ni ibibazo bariya abana bagotewe muri Rubaya bazanyura he bariya bazaba imborera cyangwa bazicirwamo hariya ukurebye igipimo n'umuvuduko w'abazalendo bariho ukareba ibikoresho bafite ukareba fayedesi uburyo bajagata ahantu hose imisozi yose bayikikije urabona ko barimo kugenda rwose Masisi mu gihe gito baraba bayirukanywemo hagasigaye za Rucuro na Nyiragongo hari ibi byose nabyo kandi umwanya nk'uwo guhumbya uzabona na ziriya za wundi na yose ibintu bizahinduka intambara zirakomeye rero ofansive imaze icyumweru n'igice ya FARDC na bazalendo n'abafatanyabikorwa bandi bo muri SADC irimo iragenda itugaragariza ko burya Paul Kagame ibyo yatubwiraga cyari igipindi no kwiyahura bahuye n'abantu bano bavuye muri antrenoma barangije kubatinyuka FARDC ntigisubira inyuma wazalendo bo ba Vietnam ariyo mpamvu ino ntambara njyewe namye muri mbabwe nti resistance z'abaturage nizo zizarangiza game za Paul Kagame ayo babwiye izi ntambara zigitangira mbabwiye nti game is over bita Paul Kagame mutafite azamurangiza bati biriya yamubwiye nk'umuvandimwe yagize gute ariko bari abagabo ba Kigali ni abagabo ngo bigize abafeserezo nk'uko Faci yabivuze ariko ureba aho byatangiye n'aho bigeze ukabona ko noneho RDF igeze aho umwana arira nyina ntiyumve barimo kwibaza ukuntu bazasohoka mu ibi bintu kandi ibi byose na Uganda biringishwa kutazinjira mu ntambara kuko ninjira mu ntambara izakubitanwa kuko sindimo kubona Uganda yarwanye na Tanzania cyangwa South Africa nzi ko batabitinyuka kuko ku gipimo cy'ubushobozi ku gipimo cy'ubuhangange nkeka ko batabitinyuka akanya gisigaye ni iki ese barahunga bagaruka mu Rwanda cyangwa bazongera gusubira Uganda ese Uganda izabakira bizagenda gute ibi byose ni ibyo kwibaza ibihumbi n'ibihumbi by'abana b'abanyarwanda baguyemo hariya nibagaruka mu miryango imiryango itangira kubura abana babo baza RDF izababwira iki icyo ni ikindi kibazo cyo kwibaza cyane ariko byose twaribabwiye ubwo nabwira nkunda Paul Kagame nti irukana umuntu utakabe nkugira inama n'ejo n'ejo utazaseba none urabona ko unabivuze niko bigenda kandi ko byanditswe niko birimo bigenda bisohora akanya twabanye kuva mu myaka ibiri kuri radiyo y'ubumwe murabizi ko ibi byose ntacyo ntababwiye ntacyo tutababwiye ariko umuntu bita Paul Kagame na RDF yiwe bakaba barakomeje kwigira akarara akajya he ariko urabona ko mu by'ukuri kwa gusuzugura kwabo ariko kugiye kuberekana najya nkunda kubabwira ngo buri mujenerali wese agira intambara nyuma arwana yayitsinda akaba marishari yatsindwa agapfukamiho barwanaga ko Paul Kagame ni igifura ntabwo ashobora kubikora ariyo mpamvu azemera akabicisha arapfa bagapfa nta kimubwiye ntacyo murimo nta side ndeba kayo urimo nta bariya ba jenerali murimo urihuriza abana babo muri Amerika Canada n'i Burayi ariko izi ntambara tukaba tubona ko mu by'ukuri mwenderereri zizasubizwa iyo zavu kandi mu bigaragara ko igipimo wazalendo bariho igipimo FARDC iriho Kigali nabo bafite ubwoba ko barakubita ku musozi bagasanga barajagata bakubita ku musozi ugasanga barajagata haradadi RDF rero wayegeranya na ya ntare yashaje yahijanja yahigaga ngo yahijanja ntabwo yaba yibeshye ibyo twa turimo tubireba ariko tutashobora kubuza ko umuntu apfa kugama ashobora gukora ubwiyahuzi bundi akagoma se ese yabishobora umujyi niba ari ahantu harinzwe cyane muri Afurika ni Goma nabyo sindimo kubibona ariko ibyo byose nkaba nkeka ko habura mistake ntoya gusa
muruta Paul Kagame akaba yavanwa ku butegetsi mu buryo nk'ubwo guhumbya. Ibi byose kandi muzabibonesha amaso nk'uko ubona kuri kugenda mbabwira buri munsi, nkunda kubisubiramo ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na RDF, Paul Kagame na sisitemu yiwe dufitanye urubanza. Abatabona ko ibi byose bizashoboka nababwira ngo ni ukwigiza nkana, ari cyo tuzi cyo ni uko intsinzi iri hafi, kandi ibi byose aka karengane, uru rugomo rwa sisitemu ya Paul Kagame aho batumva ko bagomba kubana n'ibindi bihugu batagomba kugira iyo twakwita politiki ya bon voisinage, bo bakaba barigize ba ruteruzi ngo bagomba kujya batwara iby'abandi ku ngufu, utabimuha mukarwana. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri bigiye gushyirwa ku iherezo, kubera ko bigaragara ko ari akarere ari Kongo ndetse n'abanyarwanda b'impirimbanyi dukomeje gukomerezamo diplomasi yo mu rwego rwo hejuru cyane. Kigabo barabizi cyane, ubwo yajyaga avuga ngo baya ntacyo bamukanga, ariko ukabona ko mu by'ukuri abahungu ba Kigali bari mu mazi abira, kandi twe turimo turabibona ko bari mu minsi yabo ya nyuma. Kereka wenda simbizi ni basubiza ubwenge ku gihe bakamenya ko bagomba kuvugana n'abantu, ariko ibi byose twavuga ngo ni itangiriro ry'irindimuka ry'ubutegetsi bwa Paul Kagame bwiyemeje kuba kiri iyi mashini, nk'uko umuntu bita akaba yabivuze ko ngo Kagame aza yababwiye ko bagomba gutraininga abantu bakaba kiri iyi mashini, bo bazajya banyura hose igihumeka cyose kigapfa. Ibyo rero babishyize mu bikorwa, ariyo mpamvu ubona ko nka mapping report barega miliyoni z'abantu bishwe. Banyarwanda, Banyarwanda rero aba nagira ngo rwose mbasangize aya makuru, mbabwire ko FARDC ya Karungu ahantu hose ya deployinze, bazarendo bo bati ni i Kigali ahantu hose barahari, i Kigali za RDF zimwe ziba ziti abantu badukubita ni bazarendo twaba tumaze iminsi turwana, ni FARDC isanzwe. Ariko ibi byose nyine nakubwiraga ngo bisaba umugabo umwe utanga morale mu gisirikare, abantu bose bakarwana. Niyo mpamvu mbona ko umuntu bita Faci yashoboye gukora kuri buto yari yarabuze kugira ngo abakongomani birwanire, kandi ukabonya ko mu by'ukuri hababasha abana b'abanyarwanda bakomeza gupfira zino ntambara za Paul Kagame, bamwe izi ntambara za Paul Kagame n'aba imperialiste, bino bisambo, bino bisuma biza gutwara umutungo wa Afurika bikoresheje bamwe mu birabura bene wacu nka ba Paul Kagame, biyemeje kuba ba tipotipo mu kinyejana cya 2021. Murakoze rumwe kumwe nanjye François Mutuyimo ngo ku buyobozi bwa Radio Umwe. Nk'ibisanzwe turi mu bihe bikomeye cyane, aho igihe cyose hari amakuru yihutirwa kubasangiza, hari igitekerezo cyo kubasangiza, isaha iyo ari yose, igihe icyo ari cyo cyose tuba turi kumwe. Mujye mwibuka kandi gukora subscribe, ndetse mukore like and share, kandi mukibagirwa no gukora komantari, mutubwira uko mubona ibiganiro tuba tubagezaho. Murakoze, naho utaha.